Yeregore ngaho rero akanya nakanyu mujye kutunyurizaho indirimbo ebyiri tunashime n'Imana uko muririmba natwe turumviraho. Isabato nziza umunsi w'Imana kiruko cyiza kiduhuza n'Imana twifuje kwererwa muri uyu munsi isabato irera na nyirayarera isabato nziza umunsi w'Imana kiruko cyiza kiduhuza n'Imana twifuje kwererwa muri uyu munsi isabato irera na nyirayarera ubwo twirengagiza ko isabato yera tugakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka nitwibuke yuko ko n'Imana ubwayo yayiruhutse isabato nziza umunsi w'Imana kiruko cyiza kiduhuza n'Imana twifuje kwererwa muri uyu munsi isabato irera na nyirayarera isabato nziza umunsi w'Imana kiruko cyiza kiduhuza n'Imana twifuje kwererwa muri uyu munsi isabato irera na nyirayarera mu gihugu cy'ibyiza hari umurwa wera uzahora witeka na joro rihaba n'amarira azabayo nta rupfu cyangwa ubwoba ibihe ntibibarwayo kuko ntago bwira badufasha mu isengesho. Twongeye gushima mutanga bugingo tugushimira inzu yatugiriye twatugimye ku mukabazima izina ryawe rihimbazwe teka Mana rero tweretse gahunda zigiye kubera ahangaha utwiyoboreye nk'Imana turabana abantu ntacyo twashobora urebe ibidukwiriye duhereza kugira ngo wamusenogara tuzimane nawe ngoma yawe tweretse aho muri uru rugo Mana ubiyoborere natwe bana turi ubane n'abacu tutari kumwe byambaje mu izina rya Yesu cyane. Iyi ni Mataru TV show turagira ngo abakunzi mudukurikiye turi kumwe n'urubyiruko rugize korale bari buze kwivugira amazina tugira ngo bo baraza kutwibwirira
tugiye guhera aho twegeranye kugira ngo mwe muzadukurikira muzabe muzi ngo n'amazina yabo mubamenye by'umwihariko. Tugiye kuguhera aho twibwire dukomereze hirya n'indangiza ubwo MC Nkusi nawe arakomereza kuri bari abavandimwe amwegereye bakwitane. ubusanzwe banyita Umutesi Florence, ndirimba ijwi rya ritoni bibaye ngombwa soprano muri korali Dukurire Muri Yesu. Okay. Murakoze cyane, nitwa Imana Ishimwe na Ndende, abandi presidente wa korali Dukurire Muri Yesu, ndirimba ijwi rya soprano. Njye nitwa Umurisa Mwiza, ndi vice perezida w'ikorali, ndirimba soprano ndetse na alto. Nanjye nitwa Uwidore Jeannette, nkaba ndirimba muri korali Dukurire Muri Yesu, ndirimba ijwi rya tenari, nkaririmba soprano na alto bibaye ngombwa. Okay. Murumva ko turi kumwe kabisa na korali nziza, dufite byinshi turi bukenere kumenya, dufite byinshi bari buze kutuganirira. Turajya tugerageza gukora tubabaza ibibazo biri short, wenda bo bafite kwisagagura bakajya badusubiza uko babyumva. Hanyuma korali Dukurire Muri Yesu, biragaragara ko muze kubyakira nimba babwira muri abakobwa beza b'uburanga. Binagaragara iyo umuntu abona n'ubundi ahari hose umuntu ahuye namwe, haba mu rusengero, haba iyo muririmba tureba indirimbo zanyu muba mumwenyura, bivuze ngo no ku mutima nta kibazo mufite murakeye. Ese ndabaza na DJ, korali Dukurire Muri Yesu mwabitekereje gute? Yatangiye ryari? Murakoze cyane. Korali Dukurire Muri Yesu, korali yatangiye 2012, itangirira ahantu bita Ibyomba. Twari dusanzwe dukora nk'ibisanzwe, ariko ntago twaririmbaga turi bane nkuko muri kutubona. Byabaye ngombwa ko tuza hano, ako ntago twari tuzi ko tuzahahurira nk'abantu bari basanzwe baririmbana. Tugeze ahangaha rero biba ngombwa ko dukora korali tugakomeza ya korali yo mu Rwanda, none twari dusanzwe dufite uko twabonaga dushaka kuririmba cyane. Niyo mpamvu twahisemo gukora korali Dukurire Muri Yesu. Iya hano yatangiye 2019, ariko iyo mu Rwanda yatangiye 2012. Wenda mbere yuko MC akomeza, ese n'igihembe wari uri presidente wayo? Murakoze. Nigeze kuyobora korali imyaka igera muri 5, kugera 2016, 2017 gutyo, nari nkiyoboye korali Dukurire Muri Yesu. Byageze ntango midanguka murabizi. Byageze nyuma nyine iba ngombwa ko tugira president w'umuhungu. Hamaze kuza mu bahungu, mpita ntorerwa izindi nshingano, bahita tora undi president. N'ubu ngubu rero ndacyari president wa korali Dukurire Muri Yesu ya hano. Ya hano muri iyo. Urakoze cyane. Hanyuma ukimara kuvuga uburyo iyi korali mwatangiye, ariko hagati aho ubwo ngiye misengera amatsiko, ese ahari wenda ntago tukwibandaho, turaza gusabana vice presidente agira icyo abivugaho. Ukimara kumva izina uhita utekereza rikujyana kuri, ese kwitwa Dukurire Muri Yesu muyitangiza mu by'ukuri mwangana iki, ku buryo mwumvaga koko ikibakwiriye kibabereye kandi koko kiranabakwiriye, ni ikintu kitagirwa na benshi, mwari mungana iki icyo gihe ku buryo mwavuga ati turifuza gukurira muri Yesu biratubereye? Gukurira muri Yesu, abantu uko babungana kose, wabura umubyeyi, wabura umusaza, buri gihe duhora turabana mu gakiza ka Yesu. Rero twakura tukiri abana, igihe cyose twifuza gukurira muri Yesu. Okay. Ariko icyo gihe mwangana iki mbese? Twari batoya birumvikana, yego turacyari batoya ariko. Amen. Muracyari bato ariko bakorera Imana, Imana yabwa icyubahiro, ni byiza cyane. Hagati aho rero wenda umuntu yihuse yavuga ati ese noneho muri korali, ariko se muri korali muri hetorero watubwira? Ubu ngubu turi korali
itorero navugaga ntabwo ari ukuvuga ngo uvuge ngo ni ahantu hitwa gutya, ahubwo ni itorero mbese tuzi abakatolike, tuzi abaprotesta, tuzi abasilamu. Mwebwe muri torero ki, musengera muri torero kuye munsi mbese? korali Dukurire Muri Yesu isengera mu itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Wow. Tukiri kuri Dukurire Muri Yesu, hari byinshi turubye twumva turubye tuhabaza. Ese ko wenda bigaragara yuko nk'uko wabidusobanuriye mwabonye mugize amahirwe muhuriye hano n'iriya mwari muri Dukurire Muri Yesu, mukavuga muti kanze dukomeze nyine korale yacu ikomeze ibeho, tukomeze turirimbe. Birumvikana ahangaha muri Dayton. Ese nta bandi bo muri korale Dukurire Muri Yesu wenda bari mu zindi state wenda bakaba bari aho bataririmba kuko bo badafite amahirwe yo kuba bangana nk'uko mungana? Barahari mu masitati atandukanye, kubera ko hari n'abandi bari muri Arizona n'abandi baririmba rimwe na rimwe, ariko nyine nabo harimo nk'abandi batari bakeya baririmbaga muri Dukurire Muri Yesu. So bivuze ngo baba ari abari muri Arizona cyangwa tuvuge n'ababa bari Texas, aho bari hose baracyakomezanyira izina rya Dukurire Muri Yesu. Wow, byiza cyane. Urumva rero, hanyuma tugiye ku wundi mwari uri kuri ruhande, watubwiye ko uririmba iri hejwe tenari. So urumva rero aba bana bashiki bacu bararirimba, kandi mu by'ukuri niba ari ikintu cyiza ni ukuririmbira umwami. Burya abantu baririmba bitandukanye, hari abaririmbira ibindi tutazi tutari bukomozeho ahangaha bitari ngombwa, ariko kuririmbira Yesu umuntu yakamuririmbiye, kuko mu mateka meza dufite nuko ari buzahemba neza. Kandi tubifurize gukomeza uwo murimo, ntimuzacike intege. Ese ahubwo none wigeze gukomoza uti ariko hari igihe cyageze uti nta ngoma idahanguka, nza gusimburwa n'undi muntu atari ko yari umuhungu, kuko iyo korali noneho yari yajemo abahungu. Bise binyerekeza, ese mwatangiye muri korali y'abakobwa gusa? Reka ugire icyo tubwire nawe. Dutangira nyine twatangiye turi abana b'abakobwa gusa. Abana b'abakobwa gusa? Okay. Abahungu baje kwinjiramo ryari, mwaje kubemerera ryari? Abahungu baje kwinjiramo hashize igihe kinini korali ikora. Kuza kw'abahungu ntago byabaye uruhare rwacu cyane, ahubwo bazanye n'abayobozi bacu ko natwe twari tubishaka kwagira abantu bongera kwiyongera muri korali. Hanyuma none biragaragara ko ahangaha muri itsinda ry'abakobwa gusa, nta muri abo basore barinjiye muri korale, nta n'umwe ubarizwa hano, akaba ariyo mpamvu muri abakobwa gusa. Ndabaza Florence. Ntawe twaririmbanye hano. Hanyuma se kuba kugeza ubu ngubu nyine nta muhungu uhari waza kubafasha ngo mukomezanye mwaririmbanye muri Dukurire Muri Yesu? Dukurire Muri Yesu. Dukurire Muri Yesu. I'm sorry. Ntago mufite imbogamizi z'ijwi rya bass amajwi runaka, yego, cyangwa amajwi runaka, ahubwo cyangwa se mukwira mu bifatanye muri bwebwe, ahubwo ni waba uririmba bass mu gihe wenda hakiburamo umusore wazaza wenda ngo aze ahinde, azafite urujwi ruhinda, aradufasha ari we udufasha muri baze muri iminsi ninde udufasha muri baze muri korali? Baze twanagerageza, ariko baze nyine dufite amajwi nyine abatugora. Akenshi harya dukenera nka soprano y'abahungu, soprano tenari y'abahungu na baze, yose tukabikenera tukayibura, ariko nyine nta kundi turakomeza. Uriya harya dufashije akaturimbira soprano y'abahungu. Ni umunyempano. Imana ishimwe cyane. Uko byagenda kose mu murimo w'Imana, icyo cyose kigira ukiziba kugira ngo umurimo w'Imana udasigara inyuma, kandi n'imirimo ikomeje gukorwa. Rero birumvikana neza, twe tunababwire ngo kuraje, ntimucike intege,
muri mu nzira nziza kubona abana muri iki gihe bangana namwe ku myaka yanyu bashaka guhitamo gukorera Imana mu rwego rwo kuyiririmbira cyangwa se rwo kurimba kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze utera imbere. Ni ikintu gikomeye cyane kuko muri iyi minsi abantu babwiye mu bindi ntacyo bibabwiye, ariko mu by'ukuri kuba mwe mutashaka kwibagirwa mukabati ubwo twinjiye muri uriya murimo tuzawuvamo wenda ari uko Imana yabyemeye. Cy'ukuri intego nka korari, intego mufite yanyu nka korari niyo gukora iki? Ese mujya mubigenza gute umonye wenda umumambura korari ashatse nko guhisha intego akaba yaca ku ruhande? Ese nirihe banga mukoresha kugira ngo muhore muri kumwe ntagire igikuba kibacikamo, hanyuma mukomeza ku murongo gukorera Imana? Kumva mwarahereye mukiri bato n'umuka mugenda mukurana mugwa mukorane, nirihe banga mu by'ukuri rigenda ribakomeza bigezaho? Urebye nta banga rikomeye rihari. Ikintu twebwe tuba dukeneye ni urukundo. Iyo mushyize hamwe mugakundana ibintu byose mukumva ko mugenzi wawe yaba birimo, rwose nta cyabatandukanye. Ibanga dukoresha ni urukundo no gukundana. Amen. Unavuga ngo amen. Icy'ingenzi burya n'urukundo. Icy'ingenzi n'urukundo. Kuvuga ngo baravuga ngo burya Imana n'urukundo. Udakunda ntago azimana. Imana ari urukundo. Ahubwo dukomereje aho Nadi Yohana 16:16. Ibyo se ni isomo? ndamufasha cyangwa se natwe kuko turi gusanga yakunze abari meze cyane. Kuko nibyo urukundo twari turiho. Nageraga ngo nta muntu utarizi, ngira ngo ni somo ritwibutsa ridusubiramo n'ibyiringiro by'uburyo Imana dukunze biruseho. Binagaragaza ko noneho mwebwe ni ukuri nk'abana. Mu Bibiliya iravuga ngo Imana ikunda abana bato cyane. Ni ukuri ndababwiza ukuri yuko nimutamera nk'abana bato mutazagenza gute? Mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Ni ukuvuga ngo umuntu wize gukorera Imana akiri muto cyane ku rwego rw'imyaka ikiri mike kugira ngo azabivemo biragoye cyane. Ntimuzacike intege, bakomeze iyi nzira. Tunagira ngo kugira ngo wenda tuze kubiyobora neza, ni korale twari tukiri kugira ngo tumenye amakuru atandukanye uko yatangiye n'impamvu kugeza ubu ngubu ikozwe n'abantu 4. Ariko hagati aho ngaho urumva ubwo ari korale turakenera no kugira ngo baducishirizeho uturirimbo, ari naho ngira ngo duhite dukomereza wenda na inyuma mudukubitireho indirimbo 2 nyuma wenda y'izo ndirimbo tukomeze wenda ku yandi makuru dukeneye ya korale Dukurire Muri Yesu. Ubwo rero tudatinze wenda mwumva muri tayari twaba dushyizeho indirimbo tugakomeza. Muriteguye? Niba mwiteguye mubanze mutunganye gahunda. Muhanzi w'umugore w'imihogo bajya bakubita no ku kanyobwa. Ura natwe kuririmba bisaba ngo natwe ntitujya twumva mu ijambo rimwe tuzi ngo turajya turijugunda. Nta kundi twabigenza. Kuko twabaye abanebwe bo kurepeta ngo muratwihanganira. Kuko ndiho muri wowe, kuko agakiza kawe Mana kanyegereye, nicyo gituma ntazatinya namba. Buri munsi ndushaho kubona ukuboko kwawe Mana, abatazabonera amahoro nimuze mwirebere ngaha aho twakuye ubwishingizi bw'iteka ryose. Nyirubasha nyirubutware, uwakumenye abafite byose, kukubura mu mibereho n'ukunyagwa zigahera. Nyirubasha nyirubutware, uwakumenye abafite byose, kukubura mu mibereho n'ukunyagwa zigahera.
rwawe nkareba ukuntu ndi umunyabyaha umutima uhora ukunyishyuza kuko ndakubabaza mwami mfasha uyu munsi mwibonere nkwereze mu magambo yanjye n'ibikorwa hagaragare wowe aho niho nzabona ubwishingizi bw'iteka ryose nyir'ububasha nyir'ubutware uwakumenye abafite byose kukubura mu mibereho n'ukunyagwa zigarera nyir'ububasha nyir'ubutware uwakumenye abafite byose kukubura mu mibereho n'ukunyagwa zigahera nyir'ububasha nyir'ubutware uwakumenye abafite byose kukubura mu mibereho n'ukunyagwa zigahera aho baraharashe hahiriye rimwe mu by'ukuri rwose ibi kandi nibyo biratunganye mbega amajwi dore amajwi twahishwe byinshi agose kare ko ahubwo ngo abatigerera ibwami babahishwe byinshi ngo babeshwa menshi babeshwa byinshi rero urumva yaba ari bukuru kandi koko birumvikana ariko mu by'ukuri aya majwi nakataraboneka nta nubwo wavuga ngo ariko ubundi kenshi ikintu umuntu yitoje akiri muto kenshi biba bitanga icyizere ko azagikora neza cyane ko hari gihe mushobora gukora korale cyane abantu bakeya burya abantu bane ngenda ndabona ari bakeya kuba bakora korale ariko bakaririmba mu buryo bw'agatangaza bumeze kuko ikiremwa muntu ukuntu kiremetse usanga iyo muri bake mbese abantu impamvu bakunda umubare munini ni ukuvuga ngo bazajya bacika intege bajye basigamo abandi bakomeze umurimo ariko kubona abantu ari bane bakavuga ati twihagarareho ntazagira umuntu ucika intege nyabona kuko duhagaze ku rutare ari rwo Yesu ruzakomeza rudutere imbaraga ndetse uzacika intege tuzakomerezeho uwo murimo kuko ni umurimo ukenerwa mu buzima bwa buri munsi wenda ngira ngo tunihute kuko turimo turerekera ku musozo ariko turacyafite ibibazo bikeya bishoboka tugomba kubaza mbere yuko dushyiraho umutemeri cyangwa mbere yuko dusoza ahubwo birumvikana inzira iracyari ndende birumvikana ko mugifite urugendo rurerure ahubwo wenda ikibazo nababaza ese intego kugeza ubu ngubu nka korale dukurire muri Yesu mufite ni iyihe ese korale yanyu murumva mushaka kurekiritinga abandi ku buryo nabo basore bakwinjiramo ku buryo nta munarekiritinze natwe hari igihe twaza ese bimeze gute ngendagira ngo Nadia umuhereze microphone adusubize n'abandi muragenda mumwunganira wenda niyitsa na Florence arashyiraho kugira nyine twakira abandi bantu muri korali ibyo ndakeka nari nabajije intego mwaba mufite mwebwe niba kugeza ubu ngubu mwihagije muzakomeza uku cyangwa se n'uburyo mushaka ngo korale dukurire muri Yesu igume yandika amateka igume yaguke intego dufite muri korali intego dufite muri korali ni uko nyine twatera imbere urabizi nyine nka korali nyine ndakeka amakorali yose nyine abayifuza gutera imbere ntabwo baba nyine baba bifuza ko mbese baba bashaka kuririmba kugira nyine indirimbo zigere ku bandi zibahereze n'ubutumwa bwiza yego ngenda keke ibindi president yabisubiza murakoze cyane ikintu cy'intego ya korali ntago korali yaba idafite intego ibyo ntago bishoboka intego zirahari nyinshi kubwo gufashwa n'Imana tuzazigeraho kandi nidukomeza urukundo dufite ndetse no mu bana dufitanye
intego zacu nazo zizagezwaho tubifashijwemo n'abayobozi bacu. Icyerekeranye no kuzakomeza gukora korali ikaguka ndetse ikajyamo n'abantu benshi, ntago nahamya neza ko ubu ngubu dufite kwakira abaririmbyi kubera ko hari n'ibyo tugenderaho, kuko korali yari nini ntago twari abantu 4, ariko kugira muzabashe kwakira abandi baririmbyi muhuza kandi bakeneye gukora umurimo w'Imana nk'uko namwe mubikeneye, hari aba bashaka kugusha korali, hari abafite byinshi bibagenza, kugira muzamenye ntago turaba mu mitima y'abantu, ariko dushiraho amategeko cyangwa se amabwirizwa ngenderwaho kugira ngo umuririmbyi abashe kwinjira muri korali. Akoze ako niko rwose. Urakoze cyane kuko nibyo, ariko tubanze tunabiyame umuntu uzifuza wese kujya muri korali aje kugira ngo ayisenye, kandi korali yaratangiye kera, yari yibeye akaza ari gatumwa ngo aje gusenya korali, ubu ngubu atsindwe mu izina rya Yesu, kuko ntabwo akwiriye kuza aricyo kimugenza ngo intego icyo kintu Imana ninabibona mu mutima w'uwo muntu izamujyane kure, kuko ntabwo babikwiriye. Nkuko na Deja bivuze, biragoye kugira ngo ube wareba mu mutima w'umuntu ikimuzanye, ahubwo uko bidusobanuriye neza uvuga uti ibyo ari byo byose kugira korale, n'ushaka kuba yayizamo azayizemo avuga ngo aje kuyifasha cyangwa aje kuyishyigikira kurusha kuyisenya. Twabonye ibyadufasha ni amategeko, niyo yatuma tumenya umuntu twazana uwo ari we. Rero njye nanjye icyo nababwira rwose, nababwira ngo ahubwo ayo mategeko mugume muyakaze, mugende rwose muyanonosore, n'uzaza yumva nawe afite ubwo bushake n'umuhati byo gukorera Imana, azaza atari uzabagusha koko, ahubwo azaza agira ngo nawe abafashe, noneho umurimo ugende waguke wihute. Ahubwo ndabaza ntise kugeza ubu ngubu ikijyaniranye n'ibikoresho, ndazi ko abaririmbyi hari instrument musicale bakenera cyangwa se instrument runaka mwakenera, haba muri repetition cyangwa muririmba. Izo mboga izo bamaze kuturimbira zicuranze, yego birumvikana icyo kibazo cy'ibikoresho koko umuntu yakibazaho. Ese bacurangisha gute? Ifite ibikoresho byabo? Ese kugeza ubu ngubu ntago izo mbogamizi zo zibagwaho Flora? Murakoze, ntago zitubaho kubera ko ngo twababwiye hari korali kiri mu Rwanda twakoranaga nayo. Rero nka gutya iyo twahimbye indirimbo cyangwa se bayihimbye tuba tubigisha twahimbye, bamara kwiga bakayicurangisha bakaduha beat yayo, cyangwa nabo bakayihimba bakanicurangisha bakayiduha kubera ko dufite communication nabo. Wow. Donc bivuze ko mufite groupe muhuriraho ya korali yanyu hano niyo mu Rwanda, mukomeza gukorana cyane. Imikoranire myiza yarakomeje, iri hafi, cyiza cyane. Ni ikintu cyiza cyane, ubona ko gihita kiri bunsimbutse gatoya, ntago ndi buve mu kiganiro, ariko umuntu arebye inifomo yanyu akareba ukuntu mwambaye hasi yaba hejuru, rwose urabona ko iki gitekerezo cyo kucuzinga rwose iri bara ni ibara riryoheye amaso, umukara n'umutuku wijimye. Ese Dukurire muri Yesu nayo ikiri igihembe, cyangwa mu Rwanda hari hose nabo bambariye couleur? Oya, Dukurire muri Yesu yo mu Rwanda ntago yambariye iri bara. Kuba turi Dukurire muri Yesu ya hano nawe akaba mu Rwanda, ntago ndakeka ibyo ntago byasobanura ko no kwambara twakwambara ibisa. Byaba byiza cyane, ariko habaho igihe korali nanone zazigomba gutandukana bitewe n'uko zitari kumwe. Baje hano twakwambara ibisa, ariko natwe turamutse tugiye mu Rwanda ikangwa ko dukomezanya twakwambara izisa n'izabo. Mwakomereza kuri ya uniform yo mu Rwanda cyane, twanabaha n'igitekerezo tukambara izisa n'izacu. Ariko izi mbona arizo nziza cyane ugereranije n'izi ko n'izabo ni nziza, ariko ntago makorali agomba kugira uniforme zisa, ariko hari izo duhuriyeho kubera ni korali imwe. Ni korali imwe, hari izo duhuriyeho bakoresheje mu gitaramo cy'ubushize, nuko twebwe bitabashije gukunda ko tugikora. Izo tuzihuriyeho, ariko murabizi korali ntago ifite uniforme imwe. Okay, ako kantu oya birumvikana ni ishami
ni ishami rwose mu Rwanda, wenda niba ari branche nkuru, hano ni ishami rya hano, bivuze ngo singomba ko amashami yaba ameze kimwe. Ibyo birumvikana cyane ko iyi uniforme irababereye cyane, nziza, iragaragara neza ku buryo nabo rwose bayikoresheje rwose ni nziza pe, ntawayigaya. nari nakoze ibishoboka byose ngo macinge nawe ariko nabyishe. Wabuzemo agapira k'umukara? Oya, ntago ari agapira k'umukara, ahubwo n'ishati iri gukanga abantu n'umukara utukuye. Ubwo rero ngira ngo ariko uwababaza mu by'ukuri korari nkuko mwabivuze ibikeneye kugira ngo umurimo usakare hose, ibikorwa byabo bimenyekane hose hirya no hino. None hari indirimbo mufite nka korari zanyu wenda zaba zifite amashusho, zaba zidafite amashusho, ariko zaba ziri nko kuri YouTube, kuko abantu benshi ubu ngubu bakoresha social media, noneho ku buryo abantu bazadukurikira bose babazi n'abatabazi bakaza bati katwumve iyi korari uburyo iririmbamo, katwumve indirimbo zabo uburyo zihesha abantu umugisha, uburyo zihesha Imana icyubahiro. Icyo kintu hagira umuntu kidusubizaho niba koko hari urwego mugezeho mu miririmbire cyangwa se iterambere ryanyu rikize korari. Gusubize ndabona ari tayari cyane. Umusirikare wa Yesu. indirimbo zirahari, indirimbo zikeya ntabwo ari zose ziba zihari, ariko hari zimwe ziba ziri kuri YouTube wanditse Dukurire Muri Yesu wazibona. Dukurire Muri Yesu. No kuri Instagram wanditse Dukurire Muri Yesu. Yego. DMY wazibona, ziba zihari nkeya. DMY. Bivuze ngo mbese umuntu ushaka kureba indirimbo zanyu habe kuri YouTube, habe kuri Instagram, yashizemo Dukurire Muri Yesu, ashobora kubona indirimbo zanyu. Harimo zifite amashusho? Kuri Instagram zirahari zifite amashusho. Kuri Instagram zirahari. Okay. Dukurire Muri Yesu. Umuntu wese waba dukurikiye yifuza kureba indirimbo zabo akaba ashaka kugira ngo amenye ubutumwa bwabo bwiza bacisha mu ndirimbo, bashaka kubwumva neza yanyura kuri YouTube Dukurire Muri Yesu cyangwa kuri Instagram Dukurire Muri Yesu akareba indirimbo zanyu. Hanyuma ngira ngo harakandi kabazo ushaka kubaza? Ndakeka amakuru amajwi yabo ni meza yatumye yaca sarara cyane. Ni ukuvuga ngo iyo ubonye amajwi nk'aya ngaya, irindi jwi ryose yagiye, ariko ndagira ngo mbabwire ko mu by'ukuri umwanya wanyu, uburyo mwatwemereye bitatugoye, ndetse n'uburyo rwose mwabohotse ukabona ko mwaganiye natwe, ubona mufite akanyamuneza bitigeze bibagora, kanze tubashimire kandi tubabwire ko umuhati wanyu kuwiteka utazapfa ubusa, kandi amanywa na nijoro mujye musenga kugira ngo umurimo wanyu uzakomeze. nkaba ngira ngo nyabona n'ikindi gihe cyose bazaza n'abacu, ni korari yacu turayishyigikiye, kandi niba ari ikintu kitagombye gutera umuntu isoni no kwerekana ko ukorera Imana. Umurimo w'Imana ntutera isoni, kuko Imana niyo yonyine izahemba neza. Reba niba hari ikintu kizaguhemba neza ukanezerwa, kuki wagihisha? Umurimo udateye isoni, udakojeje isoni, ari wowe ukora, ari na bose wawe, wawishira iki? Uwo murimo bari mwiza. Hanyuma umuntu yabaza akabazo wenda gatoya, ese mu by'ukuri mwese kubw'amahirwe mukomoka mu miryango ikijijwe, kubera ko bihita bitera umuntu amatsiko kumva uburyo mwatangiye umurimo muri bato cyane, bigaragaza neza ko bishobora kuba atari igitekerezo cyanyu, ahubwo bishobora kuba ari imiryango mukomokamo ishobora kuba yarabibateye, kubera ko umuntu avutse mu muryango udakunda kujya gusenga, udakunda kujyayo, nawe ashobora kuba atabikunda ku myaka 5 cyangwa 6. Ese byanyerekeje aho ngaho, ese imiryango yanyu ko yawe mukomoka mu miryango ikijijwe? Murakoze cyane. Nkuko mubitojeje, twese dukomoka mu miryango ikijijwe, twakuze dusenga, tubona ababyeyi bacu basenga, badutoza byinshi mu rusengero. Ndakeka ibi byose naho byabuye, tunabashimira cyane ababyeyi bacu muri kutureba. Aho muri babyeyi Imana ibahumuka, Imana ikomeze ibafashe kugira ngo batoze abana inzira nziza, kuko Bibiliya tubwira ngo toza umwana inzira nziza ngo azarinda asaza atarayivamo. Rero bivuze ko ni ikintu cyiza cyane, burya kenshi inzira umuntu acamo burya bari umukuru wayimweretse. Rero Imana ibaho umugisha. Nizera ko rero mwabashiki bacu cyangwa se mwabakobwa mwe, indirimbo mwaturirimbiye muzazibona, dufite abantu badukurikira nkuko twababwiye, namwe
niba mwabaga mutarakora subscribe mbere ko mbwira bari abantu bazaba bari kuri kamera ahubwo natwe turakora subscribe kuri Dukurire Muri Yesu kuri YouTube ni ngombwa rwose turaratubivuga ngo turaratukoze byanze bikunze so abakurikiye Mataru TV show murabona ko korale Dukurire je baberewe nkababwira ngo naho ubutaha wowe utarakora subscribe nyabona jya hepfo ukore subscribe twagira gutya tugasoza badukubiteye kane karimbara ndakeka baza tuzongera tukorewe ndi part 2 badukubitire hizasigaye ahubwo ndakubwira utarakora subscribe kugira ngo ubone ibiganiro bya Mataru TV show uzajya ubona izo notification 5 nuko uzabakoze subscribe manuka hepfo ukoreshe ukore like Imana izaguha umugisha naho ubutaha tunabibutse ikintu gikomeye mukore ikintu bita comment indirimbo washimye nubwo ari ebyiri tuzabagarura dukubitira izindi nyinshi yego kora comment usabe indirimbo kora comment izasabwe turazemera tuzongera tubahamagare baze bazikubite nicyo kintu cya mbere bakunda bazazirasa rwose kandi nta ngingimira nta mutima mubi nta nda y'umujinya kubita comment gusa uti indirimbo nayikunze tayari bari tayari kugaruka okay